tubikesha iki kwegera nyir'ubutungane kandi turi abanyabyaha. Urakoze Mana kuba uduhaye kukwegera, natwe dutunganye turusheho gukunogera buri munsi. Ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Yezu aradukunda. Dore amasomo tujye kuzirikanaho kuri uyu wa gatanu w'icyumweru cya mbere cya Pasika, tariki 22 Mata 2022. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 12. Igihe Petero na Yohani bariho babwira rubanda, abaherezabitambo, umutegeka w'ingoro n'abasaduseyi baraza barabegera. Bari barakajwe cyane no kubona bigisha rubanda kandi banamamaza izuka ry'abapfuye bahereye kuri Yezu. Nuko arabafatisha babaraza mu buroko kuko bwari bugorobye. Nyamara benshi mu bari bumvise izo nyigisho baremera, umubare wabo ugera nko ku 500. Bukeye bw'uwo munsi, abatware b'Abayahudi, abakuru b'umuryango n'abigishamategeko bakoranira i Yerusalemu. Hari kandi na Ana, umuherezabitambo mukuru, na Kayifa, na Yohani, na Alexandri, na umuryango w'umuherezabitambo mukuru bose. Nuko batumiza Petero na Yohani, batangira kubabaza bati, biriya mwabikoze ku buhe bubasha cyangwa se kubw'irihe zina? Ubwo Petero yuzuyeho Mutagatifu arabasubiza ati, batware namwe bakuru b'umuryango, uyu munsi turabazwa. Uyu munsi turabazwa iby'ineza yagiriwe ikirema no gusobanura uburyo uyu muntu yakijijwe. Nimumenye neza rero, mwebwe mwese n'umuryango wose wa Isiraheli, ku izina rya Yezu Kristu w'i Nazareti, mwebwe ubwanyu mwabambye, Imana ikamuzura mu bapfuye, ari ryo uyu muntu akesha kuba ahagaze imbere yanyu ari mutaraga. Yezu uwo ni we rya buye ryajugunywe namwe abubatsi, nyamara rigahinduka insanganyarukuta. Bikaba rero nta wundi twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ari ryo turongera mu burokorwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 118. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Nimusingize Uhora kuko ari umugwaneza kandi ukunda urwe ruhoraho iteka. Imiryango ya Isiraheli n'ibivuga ibisubiremo iti, urukundo rwe ruhoraho iteka. N'abatinya Uhora nibavuge babisubiremo bati, urukundo rwe ruhoraho iteka. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Uhora niwe wagennye ko biba bityo, maze biba agatangaza mu maso yacu. Ngo uyu munsi Uhora yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Emera Uhoraho, emera utange umukiro. Emera Uhoraho, emera utange umutsindo. Nihasingizwe mu izina ry'Uhoraho. Tubifurije umugisha mu ngoro y'Uhoraho. Ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'indemyanzu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Yohani, umutwe wa 21 umurongo wa 1 kugeza ku wa 14. Muri icyo gihe Yesu yongera kubonekera abigishwa bari ku nyanja ya Tiberiya. Dore uko yababonekeye: Simoni Petero na Tomasi ari we Didimi, na Natanayeli w'i Kana ho mu Galileya, na bene Zebedeyi n'abandi bari mu bigishwa be bari bateranye. Nuko Simoni Petero arababwira ati, ngiye kuroba. Baramusubiza bati, tukajyana. Nibwo bagiye mu bwato. Iryo joro ariko ntibagira icyo baronga. Bugikeza araza ahagarara ku nkombe, nyamara abigishwa ntibamenya ko ari we. Nuko arababwira ati, bahungu mwe, hari ifi mwaronse? Baramusubiza bati, habe na busa. Arababwira ati, nimuruhe urushundura uri buryo bw'ubwato muraronka. Bararuroha, bananirwa kuruzamura kubera amafi menshi arimo. Nibwo wa mwigishwa Yezu yakundaga bwiye Petero ati, ni nyagasani. Simoni Petero yumvise ko ari nyagasani, akenyera umwambaro we kuko atari yambaye, maze yiroha mu nyanja. Abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rwari rwuzuye amafi agatsinda ntibari kure y'ubutaka nko mu ntambwe 200. Bageze ku butaka babona umuriro ucanye utazeho isi n'umugati. Yezu arababwira ati, nimuzane kuri amafi mumaze kuroba. Simoni Petero yurira mu bwato maze akururira urushundura ku butaka rwarimo amafi manini 153. Nubwo yangana gacyo rwose, urushundura ntirwacitse. Yezu arababwira ati, nimuze mufungure. Ntihagera n'umutinyuka kumubaza ati, urinde? Bari bamenye ko ari nyagasani. Nuko Yezu araza afata umugati arawubaha n'amafi. Nuko ubwo bwari bubaye ubwa gatatu, Yezu abonekera abigishwa be aho amariye kuzuka ava mu bapfuye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.
bakristo bavandimwe nidukomere muri Kristo niho hakomeye koko. Hari indirimbo umuhanzi yaririmbye ari kurondora ubwoko bwinshi bw'impanuka, ati impanuka y'imodoka, impanuka y'igare, impanuka ya moto, impanuka mu mazi, impanuka y'uburwayi. None hakikiriza ati no gupfuta ari muri Yezu, iyo nayo ni impanuka. Gupfuta ari muri Yezu babyeyi, iyi ni impanuka okare var meme okibe. Iyi niyo rurangiza, nirwo rupfu rubi, urupfu rwa burundu. Ikintu cyo bita gupfa nabi rero, gupfa utari muri Yezu. Aha, ubwo muri abasoma tagatifu tujye kuzirikana ku ngingo igira iti utari muri Yezu nta buzima. Turaza kubona muri aya masomo ko ntahandi hari umukiro usibye muri Yezu. En dehors de Jésus, point de salut. Nikoye, ninde wakwifuza gupfa nabi? Ninde wakwifuza kubaho nabi? Burya twese igitubeshejeho ni ugushaka ihirwe burya. Ari ibintu dushaka hano ku isi, ni ukugira ngo duhirwe. Aha, hari igihe nshobora guhirwa ku mubiri, ariko nkibagirwa guhirwa kuri roho. Igisubizo rero nta udakeneye ihirwe, koko ntahandi hari ubuzima usibye muri Yezu Kristo wazutse. Amen. Mu isomo rya mbere twakiriye, turumva intumwa za Yezu, Petero na Yohani bafungwa, bafashwe, bazira iki? Kwamamaza izina rya Yezu Kristo, Yezu Kristo wazutse. Dore ko hari bamaze gukora igitangaza, baha uwari waremaye kugenda, intumwa zo zikomeza guhamya ko ari ububasha bwa Yezu Kristo wazutse bwabikoze. Izina rya Yezu, Yezu ryabuye mwebwe abubatsi mwajugunye, nyamara rihinduka insanganyarukuta. Amen. Ntawundi twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ariryo turonkeramo uburokorwe. Amen. Izina rya Yezu rirakiza, izina rya Yezu n'agatangaza. Ni koko abakristo bavandimwe, ufite Yezu ntacyo abura, uri kumwe na Yezu ntacyo yiburira. Niba mfite Yezu, yo birambagije pe. Niba ndi muri Kristo Yezu, ndiho mfite ubuzima koko kandi buzira umuze. Ese wamenye impamvu Petero n'izindi ntumwa muri ivanjiri baraye ijoro ryose baroba, kandi bari n'abahanga mu kuroba? Nk'uko tubizi Yezu yabakuye mu Galilaya nyine ahantu bari batunzwe n'uwo mwuga wo kuroba. None ikibabaje kandi gitangaje koko kinasekeje, nta gafi na kamwe babonye, kandi bari abahanga pe. Aha, nuko batangiye kwiheba, batangiye kudohoka, batangiye gushidikanya ukwemera gutangiye gukendera. None bisubiye mu mirimo yabo y'uburobyi bw'amafi. Ibi bifatika ngo kwibanda gusa ku bifatika, nyamara ku ikubitiro Yezu yarabatoreye kuzabarobya abantu. Nimunkurikire nzabagira abarobya abantu. None batangiye gushirikanya ku isezerano bagiranye na Yezu, kuko nyine Yezu bari bakurikiye ntibakimwizeye, ntibakiri kumwe nawe, ntibakiri kumubona. Aha, ngo niba ntari kubona Yezu n'amaso yanjye angaya y'umubiri, ngo nyine ngo ntabwo ahari. Aha, fungura amaso y'umutima, fungura umutima urabona Yezu. Yezu rero kumbuze yabonye tutangiye guhakana, gushidikanya, kwiheba no kwigunga. Twashobewe, inzara igiye gutwica, twabuze ifunguro, twabuze ibisubizo, twabuze umukiro. Yezu agira gutya agahagoboka ako kanya kugira ngo duhumurize ko ari muzima mu buzima bwacu. Yezu ni muzima mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nubwo tutamubonesha amaso y'umubiri, ariko turi kumwe, ntiyaduterana na rimwe. Ndashobora gusinzira imbere y'ibibazo byacu. Nibwo rero abonekeye izi ntumwa ze zari zihebye, zishavuye, ntacyo zaronse. Ati ni muruhe urushundura, iburyo h'ubwato muraronka. Amen, amen. Iyo Yezu avuze yesi, ntawuvuga no. Imvugo ya Yezu niyo ngiro ye. Iyo Yezu ahageze byose bihinduka bishya. Aho hantu hagira ubuzima nyine, aho ari haba hari ubuzima, ihumure, amahoro, ituze. Naho Yezu atari nyine ni induru pe, ni ku miguruko, nta buzima nyine buba buri aho, ni intambara. Aha, dutinde gato kuri aka kajambo. Kuroha iburyo, iburyo bw'ubwato bisobanura gukora igikwiye. Faire ce qui est droit, la droiture. Igikwiye kirimo gushaka kw'Imana, kubwirizwa na Roho Mutagatifu. Nkaba nakumvira umutima nama wanjye, wawundi umbwira uti kora iki ngiki cyiza, reka iki ngiki kibi. Reka amafuti yawe, reka gushidikanya, reka kwiheba, reka gushidikanya kuri Yezu, kuri iyo nkombe nyine aho ubwato. Ni ugukora icyiza nka iki kibi. Nkumvira Imana, nkumvira ijambo rya Yezu rifite ukuri, riri mu buryo, rigororotse kandi ringorora, rihumuriza. Ubundi nkagira gute? Ubundi ngakira, nkaronka, narisite, ngatsinda. Ni koko abakristo bavandimwe, umuntu witwara neza wese agaharanira kuva mu byaha,
faire ce qui est droit akagendera mu nzira y'iburyo nyinigororotse ntacyabura ku mana Yesu nawe aramukiza bakristo bavandimwe Yesu ashyira ibimenyetso byinshi akangari ku nzira tunyuramo kugira ngo tumumenye dusobanukirwe nawe hari rero ikimenyetso cy'umugati n'ifi ashyize imbere y'abigishwa be umugati ni Yesu ubwe ni wa mugati nyine utanga ubugingo uryo uyu mugati azagira ubugingo bw'iteka kandi zamuzura ku munsi w'imperuka amen uyu mugati rero gashushanya ukarisiya twebwe duhabwa kugira ngo duke tugasangira na Yesu iyi ni ukarisiya Yesu yavugaga ikimenyetso kibeshaho kiriziya kibeshaho abakristo abana b'Imana naho ifi cyakora Yesu ntaho tujya tumwumva ngo yavuze ati ndi ifi ahubwo abakristo ba mbere baje kurabuka ijambo ry'ikigereki ictus ifi rigizwe n'inyuguti zihimye Yesus Christos theo uios soter Jésus Christ fils de Dieu sauveur Yesu Kristo umwana w'Imana umucunguzi umukiza guhera ubwo iryo jambo ictus poisson ifi rihita rihinduka ikimenyetso kibanga ndetse n'umusaraba cyo kumenyana hagati yabo mu gihe cy'itotezwa nguko kwifitiranwa na Yesu ikitaranwa n'abakristo kandi Yesu nawe ubwo yarayikunda ngo twabyumvise muri ivanjiri kuko nyine yarazi iki ibanga ryayo ubwato ba Petero barimo bashunduramo bushushanya kirya ya Yesu Kristo ihura n'imiyaga ibibazo imihengeri ibitotezo ubukene uburwayi ariko igatsinda abarobyi bashushanya intumwa za Yesu ziroba amafi 153 bigasobanura abakristo benshi intumwa zunguka kubera Yesu watsinze Yesu wazutse umutsindo wa Kristo bakristo bavandimwe rero ntacyo dushobora kuba igihe cyose turi muri Yesu turi kumwe na Yesu cyane cyane igihe twamwumviye nyine tukagenda mu murongo mwiza faire ce qui est droit ariko ndakubwiza uko n'ikinyuranyo cyashoboka yampanuka nyine twahereho haruguru kubaho utari muri Yesu Kristo ni urupfu nange kuvuga urupfu rwa burundu no gupfa utari muri Yesu iyo nayo ni impanuka ni urupfu n'igihombo nirinze kuvuga guhombana no guhomboka kandi byaba umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umusore yakunze umukobwa pe aramukunda neza neza mwimariramo ngo rero ko umukobwa nyine nawe yamukunda ariko shwi ntamwereke n'inyinya nuko bigeze aho aratobora ngo musaba urukundo namwe byeri munyumvire dosaba byinshi ariko vraiment umuntu usaba urukundo we abageze kure waretse se bakagukunda maze ukora icyo ushaka akamutagatifa gutsinda ati kunda maze ukora icyo ushaka wasanga nawe utajya ukunda ahubwo ubusaba urukundo uyu musore rero yarize kaminuza afite dogutora pe ariko by'akarusho akaba yarigishuye umukobwa mu mashuri yisumbuye siyo rero warose arangije secondaire nuko nyine atangira kumutereta bishoboke ko ari ku ishuri yatinyaga amaso y'abagenzi be nuko umukobwa aramuhakanira ati oya rwose mubyeyi ntibyavamo mfite undi wagutanze yankunze mbere yawe hashize imyaka nka 20 ambwiye ko nkunda none se muhakanire abari wowe nemerera wowe ubimbiye aka kanya wa musore na kwa dogiteri muri kwa kwikunda atari ugukunda ati ngo igiti kigwiruhari ko ari njye uhari se kandi ntacyo mbuze mfite na za dogutora wankunze koko tukazashingana urugo tukabana wa mukobwa uko yakomezaga kugenda amubwira ko hari undi wamukunze mbere ye wa musore akarushaho gutabyemera nuko aramwerura aramubwira ati ni Yesu wankunze mbere yawe ubu ni uri kumpamagara ngiye kuzajya kwiha Imana mu babikira niyegurira Imana burundu niyegurire Yesu burundu kuko ariyo wankunze mbere yawe nuko wa mudogiteri yumvise uwo Yesu arushaho kujugumira cyane wagira ngo ni malaria karanti nuko arashavura bikomeye cyane uburyo yirereye umwana nk'uwo none aramucitse aramukuranye nuko uwo mudogiteri wacu asigara apanga uburyo bwose bwashoboka azamufatisha azamuzitira nyine ngo ntaje mu bihaye Imana nuko kera akabaha igihe kumva yumva ko ngo mukobwa yarangije kwinjira kera mu bihaye Imana wa musore biramurakaza cyane nabwo ntiyatuza urukundo rukomeza kumugurumanamo nuko aragenda ngo no ku rugo rw'abihaye Imana maze abwira wa mukobwa ngo bwanyuma ati mbabarira nk'umuntu w'umukristo umukristo wabyeyi kandi wihaye Imana umuntu w'Imana umuryango wanyu wita ku mfubyi ndetse n'imbabare ubu nange ndi mfubyi nta byeyi nkigira kandi umuryango wanyu nyine usanzwe ufasha mfubyi ndetse n'imbabare ngiye kuvuga ngo cyamubwiye icyamusabye kigiye kudurumbanya nyine ubuzima ngaho namwe ni mu gifore wa musore ati
ko mutabari impfubyi kandi nanjye nkaba ndi impfubyi ntababyeyi ngira mbabarira ungirira impuhwe turyamane ugirire ko ndi impfubyi impfubyi babyeyi amatière de sexualité vraiment ngirira impuhwe ko ndi impfubyi wundi wisubire mu bihaye imana bawe ugirire ko ndi impfubyi babyeyi babyeyi murere impfubyi kandi mwita kumbabari uyu dokuteri nako iyi impfubyi wayimarira iki muri aka kanya ko ibyitwaje none kabiri gusabiriza ese uyu mubikira arafasha iyi impfubyi agire nyine ko ari impfubyi ese nadafasha impfubyi kandi karizime yabo ari gufasha nyine impfubyi n'abakoze icyaha n'abarenze ku mategeko y'umuryango fora nako dokuteri w'impfubyi yifoye ngo bagiye kumutabara ngo bagire ko ari impfubyi bamugirira impuhwe ngirira impuhwe kuko ndi impfubyi nyuma yuko amubikira ngiye kumusubiriramo ko hari undi wamukunze mbere kandi ko adateze kumuhemukira no kumuca inyuma wa dokuteri muri ako kanya fora icyakurikiyeho ararakara arabisha afata nzira ngo agiye kwiyahura ngo kuko batamukunda ngo agiye kwiroha mu nyanja basazaribwe n'amafi kuko nyine banze kumukunda banze kumugirira impuhwe yewe niba ziroha mu nyanja yeza akamugirira impuhwe akohereza vuba na bwangu ba Petero intumwa ziri kuroba ngo boje vaba mu rohore ngo baraho rushundura iburyo ubundi bamuzane bamurohore ibaze ntaje nibaze bana b'Imana nguko dushaka kwikunda kwireba kwibona tugashaka ko badukunda gusa kandi njye urukundo nkunda abandi ari urwamukize ari urwamunyangire rwampa nguhe rwampe muke ndamuke rw'indankurye rwakebuka yo mugarura rwankorera rwampereza mperaho mpagusa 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 ngo urukundo rwo kurangiza gusa ibyifuzo by'umubiri urukundo rwirari aha bene urwo rero rwabura bamwe bakaba kwimanika bakishyiramo utugozi sinakubwira bakiroha mu nyanja mu mazi bakiyahura no kwiyahuzeho bya bwenge nabyo byaba kandi bireze muri iminsi uzasanga umusore akunda umukobwa cyangwa umukobwa akunda umusore kubera ibintu amucunzeho inyungu zifatika ariko se nusanga atari byo uzakomeza umukunde cyangwa nawe uzisanga mu yamazi navugaga kwiyahura kwiroha aha nudahura na ba Petero ngo bagutanga tange uguzahita urusomaho ntago ari urwagwa navugaga ahubwo natinya kuvuga urupfu ngo urwishe igishi yararusoma kandi ngo uwiyishe ntaririrwa ngiye impanuka bavandimwe kwiyahura kwiyica kwiyanga bakristo bavandimwe suicide kwiyahura ni cya gikomeye gishingiye ku rwango la hene kwiyanga no kwanga abandi nirinze kuvuga ko ari ukwanga Imana ni ukwanga ubuzima Yezu yaguhaye gupinga Yezu gushidikanya kwiheba kwikura muri Yezu ukaba wamera nyine nka yafi ibaho gusa iri mu mazi kubura Yezu rero mu buzima bwawe ni nk'iyo fi yavuye mu mazi ande hordolo kuko Yezu niwe soko y'ubuzima wari wabona ifi iri ku musozi iri gutembera ibaze nanjye nibaze ese mugabo umugore wasanga usanga uta uwo mwashakanye ukajya kuvundira Imana ababyeyi kurwanya Yezu ushaka kumushikuza aho yatoye aba yashyize hirya no hino kandi aha mu rugo rwanjye ariyo hari icyuzi cy'amafi Yezu yampaye ngomba kuroba kuki yampa nkongera gushaka kumunyaga nigiwe nkamuvundira kandi byaba ese padri we maser frere bihaye Imana wasanga ubwato Yezu yagushyizemo ngo urobe ujye ushaka kwiroha gushikuza Yezu ukaba ushaka kujya kuvunda ugiye kubonja n'ahandi ngo uko gushikuza Yezu kandi Yezu yaraguhaye ibyawe nuko ugatondagura ya mvuga yawo mugabo ati ngo umugabo ngo nuryutwe akarya nutwa abandi aha amaherezo zamera nka dokuteri ivanjiri uyu munsi bavandimwe ni ya vocation umuhamagaro uri wese rero aramutse akomeye ku muhamagaro we yakwishima pe agahama muri Yezu agahama aho Yezu yamutoreye agahaguma neza atavunda nta gusakabaka nta gusaba yangwa nta gusandaza ibyo usanze nakwishima ngongera nkishima kishima muhamagaro wanjye naho nutangira gukwizakwiza umunaniro ngo ndi impfubyi we ngirira impuhwe we wahiye kabaye kabaye urabihiwe urabihiwe nakubwiza ukuri ushobora kuba ufite amafaranga ipusi tasimbuka ufite imitungo n'agatungo ufite imirima ufite amamodoka ufite inganda nyinshi ufise za dogutori ryaguye nguriya musore dogutori twumvise haruguru wakunze nyuma ariko niba aka kantu gacu uturongo dutatu niba udafite Yezu iyo nayo ni impanuka ubuzima budafite Kristo
buba bwarazimye nta Yesu nta buzima aucun ciel sans Jésus nta juru ritagira Yesu nta rugo rudafite Yesu rwabaho nyine nta mutima udafite Yesu wabaho mu Kristo muvandimwe humura niba mu minsi yashize warahuye n'ibibazo ukagira kwiheba gukomeye yewe ndetse ukajya n'ibitekerezo bibi bikabyabana kuganisha gukwiyahura no kwiyambura ubuzima Imana guhaye komera niba waragize amahirwe bakongera bakugarura navugaga ba Petero baroha iburyo bw'ubwato komera humura niba yeza gukunda koko kuki ukomeza kugundira urukundo rw'abantu ngo bari bagukunda aha garuka ku isoko Yesu Kristo umenye ko ryo gukunze mbere yabo bandi bose niyo point de référence umenye by'akarusho aka kantu ngiye kuvuga cyo nk'uturonko ka dutanu umenye ko by'akarusho Yesu agukunda nta n'icyo gutezeho nta zindi nyishyu nta nyungu zinda gutezeho bitandukanye n'abandi njyewe nawe ongere rero muvandimwe urohe iburyo usenge cyane ushengerere ubone umwanya hamwe na Yesu umwanya w'umwihariko wiherere na Yesu uhure na Yesu ku giti cyawe naho biguhatiye nk'abana mu ngi bakubitira kurya no kuryama mu Kristo komera kuri Yesu wagutoye Yesu yakukunze mbere y'abandi bose ntuzigere na rimwe musiga amen Yesu Imana ibakumugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padiri wose uko na disibasi wa diyosezi ya Cyangugu wowe mukiro wanjye Yesu wandutiye byose ni wowe mahoro yanjye Yesu wandutiye byose Oh,